nkuko mubizi ndacyari gisazi hano muri Afurika. Umva ubu ngubu ngiye kubabwira isha noneho ntabwo muri bunyire, ntabwo muri bunyire kabisa, ntabwo muri bunyire. Ubu ngubu ngiye kurya ibiryo bya Kinyarwanda. Ngiye kurya ibiryo bya Kinyarwanda, ibiryo bya Kinyarwanda. Hano hari abatipe bazi guteka, babitetse babiha nyina. Mbega ukuntu byahiye we. Mana ndebere, mundebere we. Mbega reka mfateho maze mbirye. Mbega dore sha imyumbati. Ibiryo biraryoshye. Mbega abatipe bateka nyamaze nubwo ntari bibimare, ariko njya kubirya ibyo nasigaje nakibazo ndabihimbwa. Bana shabagira hari bazitekera gukenera ukuri ni mama y'Imana. Shambifije kuri ibiryo ni ukuri. Mbega murebe mwabicucumwe. Subscribe to this channel for more sounds. Ndabiriye we. Sinabiretse kurya bimeze. Shibira ibiryo nutabirya. Nta bwenge yabagira. Sibyo mwangegera mwe. I want problems. Bwenge yabagira. Ndabivuze ntanjye amazimwe comedy ntago ntababeshya. Aho kubabeshya naba inzobe. Murabizi sinkunda kubeshya. Ariko abantu bazaye bamvuga nabi ndoye mbatukira hano ku mbuga nkoranyambaga mbahe ba nyina. Agashaka kashwara nawe uretse nawe naguha nyoko. Uretse nabi nasko namuguha uzidira kuganyoko gusa, ariko abavyeyi bararenganye. Urabizi akunda no kuvuga ngo ndabaha nyoko, ahubwo ngiye kuzaba mvuga ngo ndabaha. Subscribe to this channel for more sounds. Umva ngiye nzajya mbaha basko. No. Baha basko.